Shalom. Ndagusuhuje mwese ndabasuhuje mwese mu izina ry'umwami Yesu Kristo w'umuherereye ubuntu n'amahoro bye bibande namwe babazize zibagwireho zibatwikire zibuzure zibakoreremo kandi zibakoreshe mu izina rya Yesu Kristo reka maso yawe abone ubuntu butarondoreka wahawe mu izina rya Yesu Kristo reka imbaraga zisumba byose zikubera ubwugamo kandi zibi gikorwaho mu buzima bwawe ndagusengiye mu izina rya Yesu Kristo ngo imbaraga zisumba byose zikubera ubwugamo zikubera urugo rushya utuyemo mu izina rya Yesu Kristo ugotwe nazo kandi abarizo ubona gusa habwe indirimbo nshya habwe ishimwe mu izina rya Yesu Kristo data shimwe cyane Data shimwe cyane ko aduhishurira ibintu bikomeye cyane by'ingaruka zidasanzwe z'umusaraba by'ingaruka zidasanzwe kandi nziza z'umusaraba narabivuze ndavuga nti ntabwo bishoboka ko yapfa gutyo gusa umwana w'intama w'Imana uhoraho wahozeho ngo azapfira abantu n'ibiranza bipase inaperçu bise naho nacyaba oya ibyo bintu nibishoboka Niyo mpamvu ndi kumeze nk'impanda iri kuvuga mu matwi yawe. Meze nk'impanda iri kuvuga mu matwi yawe nkubwira ngo kanguka. Kanguka umenye agaciro wahawe. Ntabwo ushaka kugumaho kandi warahaga agaciro ntukiboneye ngo utekereze ko abantu bazakaguha. Ntibivamo. Nabo ubwabo bakeneye ahubwo ubabwira ko bagahawe. Ni bakeya bakakiriye. Nyamara kahawe bose. Nicyo gituma aratubwiye ngo uhere none utazagira uwo dutekereza dukurikije amasekuruza bakundwa niba Pawulo ageze ku rwego rw'aho tubwira ngo nawe ukwiye gutekereza undi muntu akurikije amasekuruza ngo bishatse kuvuga ngo twebwe ubwacu turabanza tugakira kwireba dukurikije amasekuruza nitwireba dukurikije amasekuruza tuzahita twishyiraho tutari tuzivangira ahantu tutari tuzahita tubona ibyo tudashoboye tuzahita tubona ibyo tutabashije tuzahita tubona urwego tutarengaho tuzahita tubona tuti mu bisekuruza byacu ibi bintu nibyakunze tuzahita tuvuga ngo mu bisekuruza byacu abantu ntibabishoboye tuzahita tuvuga mu bisekuruza byacu abantu ntibahageze uri kubibona ni kimwe mu bibazo by'ibisekuruza nawe uwundi ufite igisekuruza cyisumbuyeho gifite aho cyageze azabyirata ariko azaba yirata iby'umubiri nawe hari iby'iteka ryose uwiteka ashaka ko wirata yaguhinduriye inkomoko n'igisekuruza ubu ufite ikindi gisekuruza ukwiye gukangukira kumenya nutabyuka kumenya igisekuruza cyawe ukomokamo cy'ukuri uzagumana ikitari cy'ukuri kitwe igisekuruza cy'umubiri icyo cyaje ku iherezo ryacyo ku musaraba wagize iherezo ry'igisekuruza cyose twakomoka mu buryo bw'umubiri haza ikindi gisekuruza gishya cyabavuye mu ijuru uyu muntu wa kabiri yavuye mu ijuru witwa Kristo Yesu uwavuye mu ijuru rero n'abandi bose ngo nabijuru uzi igisekuruza ukomokamo hari ibintu ngira ngo sinzi niba ujya wicara ukifuza kuvukira mu muryango runaka cyangwa ukifuza kuvukira mu gisekuruza runaka wumvise ko gikomeye nkubwije ukuri uwambaye ikirezi namenya ko kera niba warasogongeye kuri Kristo Yesu niba warasogongeye ubutumwa bwiza ukeneye kwifuza icyo kintu impamvu udakeneye kucyifuza ni uko ugifite inkubwe zirenze izo ushaka you are a wonder uzi umwanditsi waza buriya 21 yavuga ngo ndi ishyano ritangaza bose ishyano mu buryo buri positive bwiza ndi ishyano ritangaza bose wari wabyimenya hose ndeba Dawidi ari kuvuga ngo ndi ishyano ritangaza bose tuvuga igisekuruza Dawidi yavuyemo ni iki
umuryango yavuyemo nuwe ni ibihe bimenyetse imana yamyitwereka mu byanditswe byera yabyibakura heye ni yabahishuri yabo bari bo nibyo bashoboye bananze bakabibitangaza kwiza kandi si bitangaza kwisi kugira ngo yemeze abantu no kubw'imana kubwo bwami bw'imana bakundwa igiye cyacu cyo kubyuka kigomba kubaho kuko ni utabyuka nibi impande ivuze ukaga umusinziri ukaga umuryango eze ngo yewe usinziriye we kango Kristo abone uko akumurikira byukira mu mucyo wa Kristo Yesu uzaguma mu mwijima kugeza rya igisekuruza cy'ukuri ubundi wizi wo ni iki nicyo gitumuhereye none come to that level ndaguhamagara ngo uzamuke kuri uru rwego uzaze nawe ubwo tuhereye none tekereza para kuvuga ngo nicyo gitumuhereye none tutazagira nawe ukwiye kuza ku rwego rwawo ubyibwira uhereye none sinzagira uwo nongera gutekereza nkurikije amasekuruza ariko ubwo uzaba wihereye uvuga ngo uhereye none nanze kwibona nkurikije amasekuruza ngiye gutangira kwibona nk'umuntu udasanzwe umwuka ufite ubugingo utuye mu mubiri my friend shuti yanjye ntabwo uri umuntu usanzwe sini aho waba uryamye hose akakanya aho waba uriho hose ibyo bimenye urahuri bo urenze ubukana bw'amabombe yose uri ikiva uri kimurika tekeza biridera kwita umucyo you know what that means uzikuba umucyo nagivuga ngo ufite umucyo naravuga urumucyo kera mwari umwijima none mwabaye umucyo niko tubwira Can you imagine umuntu aguhindura tumwe umucyo waranze ukakomeza kwibarira mu gisekuruza cy'umwijima? Ni muri uru rwego ngubwira ngo ibya karande byose nabyahagarara uzi igituma bihagarara ni shift gusa muri mind. Ni kwimuka gusa mu bitekerezo byawe nicyo ukeneye. Impamvu kibohewe aho ubohewe ni imyumvire y'ibitekerezo byawe naho uri mu bitekerezo byawe. Ego bitumwe bwiza buza kugira ngo umumurikise umucyo mu mwuka w'ubwenge bwawe kugira ngo ubone neza uherere. Yesu gituma uherere none tazagira uwo dutekereza dukurikije amasekuruza. Witekereza ute? Wibona uti iyo ugiye kuryama niba icyo utekere ni gute witekereza at least ka kanya ufite ko kuryama at least wa mwanya ugiye gusinzira basi duhuka kuko wenda uri mu kavuyo kenshi ruhuka niba uryamye relax banzu relax ugiye kuryama nurangiza wibwire wibwire my Bibiliya iratubwira Dawidi ngo amwe mu mabanga be ye iravuga ngo nza ngo mu gicuku cyaninjo ngo nibwira amateka yo kugira neza kwawe ngo kugisasiro cyanjye ninjoro arya kimwe mu byo yakoraga meditation yo kwibwira amateka yo kugira neza kw'Imana mu buzima bwe we niba uryama nk'umupfu ukabyuka nk'utazi yajya ni gute ubwo wabahute Nujya kuryama let it be the moment ya meditation sinzirira mu kwibwira uriwe ibwire sinsanzwe sindi umuntu usanzwe ndatera intambwe nijira ma experience ya y'inkomoko yangiye kuri nicyo gituma bamwe muri twe benshi in fact benshi uzajya usangara ma experience adasanzwe ugira ukayakandagiramo rimwe ukumva n'ikintu kidasanzwe cyakubayeho cyangwa kikumbe nibwo buzima bwawe Uri guhamagarirwa kwinjira ngo bikubere ibintu bisanzwe wowe urabisura gusukavayo ukabisura gusukavayo ukabisurukavayo ukagira ngo niko bikwiye kumera siko bikwiye kumera Kristo Yesu ni byiringiro bya Kristo Yesu ni imbaraga zawe Kristo Yesu ni inkomoko yawe Kristo Yesu ni igiturisha Kristo Yesu ni soko kuvomamo Kristo Yesu si ibiziba n'amazi y'ubugingo ahuvoma rero muri Kristo Yesu ntabwo waba umuntu usanzwe ndi kubabwira ngo ntabwo umusaraba wabyara wakomokamo abantu basanzwe bibiliya ivuga iki biravuga ngo turi ishyanga ryera ubwoko bw'abami n'abatambyi turi abantu yironkeye tuje ngo kera ntimwari mufite ntimwari ubwoko si nibyo twetwe ubwoko ngo si ubwoko imbere y'Imana ibyo ni iby'abantu ariko ngo kera nitwara ubwoko usize kuvuga se ko tadufite ubwoko n'abantu bose bafite amoko yabo ariko aravuga ngo kera ni mwari ubwoko ngo ariko ubu twahindutse ubwoko icyo yita ubwoko ni icyari kureba abo bantu bamwe one new creation ikiremwa kimwe kiri gupfupfunyuka mu musaraba mu rupfu n'umuzuko bya Kristo Yesu icyo nicyo wareba nacyazi regeneration genealogy ifite inkomoko yayo muri Kristo Yesu
itayifite muri Adamu n'ibindi bisekuruza byose twiyitirira. In fact, twibonye gutyo twaba abantu buzuye bagirira isi umumaro, bagirira ubuzima bwacu. Nibyo ndi kuvuga ngo nutihesha agaciro, nutakira agaciro, reka nkoreshe amagambo ya Bibiliya neza, nutakira agaciro wahawe nta muntu uzakaguha wundi. Kuko Imana yamaze gukora iki? Kukaguha. Ni wowe wakarejeta, ni wowe utakamenya, ni wowe wasinzira kuri ko, ni wowe utakibwira ari kuragafite. N'Imana ikurebye yifata ku muntu. Abamarayika iyo bakurebye bifata ku muntu, nibwo bwa mbere babona umutware wawe. Ni baba kure bakavuga batuye ni bwoko ki? Twatumwe gukorera uyu muntu, twatumwe kumurinda, tumugenda amanywa nijoro ko ntabyaza ahora yiganyira ahora arirana ntarana byuka umunsi umwe ngo avuge ko atsinze, ko ari umutsinze muri Kristo Yesu n'umunsi n'umwe. Oh glory! Nicyo gituma uhereye none tutakwiye tutazajya iyo dutekereza dukurikije amasekuruza. Ndi kugufasha ngo ukire, ngo ukire rwose. Kandi iki kintu nukibona cyakwimura burundu mwisi, burundu iri rishobora kubera ijambo rikwimura burundu, bipfa gufata mu mwuka w'ubwenge bwawe. Iki cyorezo cyo kureba abantu tukisha amasekuruza, oh areshya atya, oh asatya, oh akora hano, oh yavu, ibi bintu ni imyu, ni imirebere iciriritse, ni imirebere iciriritse. Nacyo gituma, nacyo gituma na n'ubu nkunda kubivuga ngo turahinyuzwa kenshi nuko tutabibona. Ni hari abantu watekereza ko nta kintu bazavamo bavuyemo ibitangaza, nyine wabonaga mu buryo bw'umubiri. Ni hari abantu, reba Yosefu bamureba, baramwitegereje bene se ngo baramwitegereza, bakabona n'umwe mu baherereze. Hari ba Rubeni, hari ba Simeoni, hari ba Gadi, hari ba Lewi, bari benshi, na Futari. Oh oh, ukareba gahererezi yo kitwa ngo Yosefu, my, ntibari bazi ko destiny ya azayikorera ku bitugo bye. Nibari bazi ko igihugu cyose, isi yose in fact, izahazwa n'uyu muntu umwe. Nicyuzi, nicyuzi ku bantu ubona. Niyo mpamvu ndi kuvuga ngo iyo barebe barebe ute, ubu iyo wirebye wirebe ute. Ese utekereza kuri igisekuruza cye? Kuko urebeye mu gisekuruza cye urebye aho ngaho, niki se bari gukora gikomeye? Niki? Ndi kuvuga wenda muri iyo familia, muri uwo muryango wabo, niki bari bari gukora? Bakuru be bakoraga iki se? Kugiranga barebera havuge ngo agiye kubigihanganya. In fact, iyo babwiye inzozi ko yabonye izuba n'ukwezi bimukubita imbere, baramurakarira bati wowe, wowe, you see, kwa kundi abantu basuzugura abandi bakundwa. Okay, reka abantu bo basuzugura uko bishake, ariko wowe ntubafashe, ntubafashe kwisuzugura, ntubafashe kwa gaciro kakuriho, ubwiza bukuriho, ubwenge Imana yaguhaye, icyo Imana yakugize, uburyo ikufitiye icyizere, uburyo igushyigikiye, uburyo ikwemera, we kubipfusha ubusa, we kubitakaza. Biravuga ngo mwe guhabwa ubuntu bw'Imana gukora iki? Kubupfusha ubusa. Abantu benshi bahabwa ubuntu bw'Imana bakabupfusha ubusa. Ibyishimo by'Imana ni ukubona umunezero wawe. Ibyishimo by'Imana ni insinzi yawe. Ibyishimo by'Imana ni ukubona umwana we ikajya ivuga iti uyu ni umuhungu wanjye. Oh glory! Uyu ni umukobwa wanjye. Bakundwa, nicyo gituma tudakwiye gukomeza kwibona muri aya masekuruza. Ni icyorezo gikomeye. Ndatekereza ko utangiye gufunguka amaso, utangiye kubibona noneho. Ni icyorezo gikomeye, tugishyigikiye nyamara si cyo. Kuko nicyo kirangira twese twiciye intege turebye mu miryango yacu. Iyo twita imiryango yacu isanzwe mu buryo bw'umubiri. Ariko kandi igitangaje, uramutse ubirebye nk'uko Imana ibona, muri abo bose bo mu muryango wawe, wita umuryango wawe, buri wese yaba igitangaza cy'umuntu, utitaye kuri background byaciyeho inyuma. I'm telling you, dufite ibihamya n'ibihamya n'ibihamya, time and time again, mu bihe byose, mu byanditswe byera no mu buhamya bwinshi. Kangukira agaciro wawe, kangukira kumenya ikindi gisekuruza cyawe wahawe. Shalom, shalom.
twigure.